Ariko mana, uri igitare cy'amahanga, kwifata ukarema urusayi nk'urw'ubuki gutya. Yego, ruba Rwanda anda hano. Ubwo se Kadogo, none ko pad yanjye nayibuze, wayishize? Ariko kabiri kangange mbikana nawe pad. Umbabariremo amahoro. Si ubwo wajya ugira isuku mwandi Ahubwo- bakobwa, reba n'ubwanwa bwaje. Ahubwo nicyo kubwira sha. Ariko uvuga utari kunyikoreshwa. Aha sindagukora. Wajya uramenya ko duhuje ibitsina kandi tujyana kandi turi abatinganyi. Nareba ibyo ntabwo babizi. Ahubwo kiriya kigabo mperutse guhura naco ejo bundi, uzi ko sha mana yanjye cyarampashanyuye. Ariko uriya mugabo buriya nagakora, uzi wa wundi wahepfo kwa Rubert? Uwuhe? Shakikujaga mu maguru kikwa Aki. kiraguhagaguza kagasimana. Uri kuvuga Mandela? Iyo byo Mandela. Cya Mandela gifite n'ibigufi. Ahubwo urukumva jyewe nari natekereje uwazaje kwitabira mu minsi, urukumbona utarayisi. Kato, wa mugani ukumbana ute ku misi? Reba. Abamisi ni Kiramfasha. Abamisi Reba bari barebare Misi. kandi uri mugufi. Ako nawe ntunce intege. Ese ubwo bagutora? Sawa nyine, bazagutora. Ahubwo noneho- Sinzakuja inyuma. Nagiye muri ka kabari ka nimugoroba, basize ngo ese byibuza waba ubizi kuri mwiza. Waronse? Noneho ubusore mbona butunze ari nka butanu burandeba. Bagupashuye se? Oya, njye nahise nzamura gutya Oh, please, bro, please. Dali. Please. Dali, please, umva ahubwo aka gatoki ngeze hariya hirya ndasitara shandaho. Ako kadomo, ahubwo tujya narakubwiye, ukijya muri massage bakamasaje, ntabwo ujya ubyumva. Massage. Kadomo. Sinakirirwa ndi kwivuna wa. Ahubwo se Ahubwo se- natekereje turajya gushopinga mu isoko ryari ngo njye kuzana twa Kelvin nka dutanu? Oya, turashopinga nimugoroba, tujye nyine tugiye gutega hariya ku muhanda, noneho turajya gushopinga nimugoroba. Mbese usigaye waramenya iminsi ugira mu kibada? Muri kibada sinja mu tariki 7 z'ukwa 8, amatariki ari kurangira. Ni amahirwe, njye ntabwo nari nabimenye. Ahubwo shaka do, uzi ko ejo wagiye mu kibada, uzi ko utari uzi ko wagiye mu kibada, uzi ko uburiri wabwujuje? Nawe rero ugenda uzi ko uburiri bwuzuza. Si ureba ukuntu mbunereye, si wajya wimenya. Kazi nambara inkweto. Noneho tugiye kugenda irasi itatu yishushe, urumva tukigerayo ka Mimi kavuze ngo karazana iradiyo tudushyiramo uturimbo twiza tugezweho. Ka Mimi? Yego. Ako Mimi njye mba numva mufitiye amakenga. Amakenga yahe? Mba numva rwose Mimi njye mukunze. Usigaye ukunda Mimi? Ah, Mimi ni mwiza. Tutazabipfa, njye Mimi namukunze kuva kera. Kadomo. Ii. Ahubwo reba wa mugabo wa nimugoroba, uzi ko yanguriye Air Force. Yego, kuri Air Force. Air Force. Ariko rero Ahubwo ikintu nagizeho amakenga, ushobora mugabo yari afite ibigufu. Uzi ko uriya mugabo yamfashe aravuga ati: "Shu, umeze gute?" Noneho ankuyemo. Si wakogosha nshakwa? Oya. Babaye nk'umutsatsi. Nyine y'umugabo. Kuko yatinze nk'uko byaraye kandi yambwiye ngo araba ahageze. Mana mfasha byemere pe, ufite ubwoba. Yego, aje gato, hari ahantu hato nagiye kubanza kunyura, umuntu agiye kureba kugira tubanze dukemure. Nta kibazo, urabizi ndi aho nicaga gahunda. Ntare. Oya, urabizi ngende ndica umugambi pe. Sawa. Zute. Iyo umugabo agufashe gutya. Wanshakazi, wereka kunkoraho wajya Se wimenya. Nawe ndi kukwereka ukuntu ibintu byagenze, yamfashe. Kandi ubwo mwana utabukuraho ntabwo urabona abakiriya. Nyine wumva nkubwire, nicyo wankundira, by the way yamfashe, uri kumva, akajya amfata gutya mu nshaka, akavuga ati: "Ah," nanjye mpita mvuga ati: "Oh my God, this is amazing, bro." Mpita mvuga ati Ese wajya wamenya ko ubyira umuntu uri kunyibebezwaho uri kurangiye nawe? Ah, nawe nshaka do nawe N'umugabo njyewe- ukugura mbona akugirira impuhwe, uri kibi Imana sha. Usa nk'umurongo. Akadomo, reba hano kutarakinyuma do. Uzi ukuntu biba bimeze neza. Akato, reba, reba noneho Kazungu. Kazungu uramuzi wo ku botike. Kazungu noneho yaramfashe mara yanjye. Avuga ati, oh, akato, nicyo kubera icyo utanyumva. Akato. Ngaho nyine funga tugende. Mana yanjye. Ahubwo mana yanjye, uzi ko kuba mama isi umuma yo mubyara ndi umukobwa kuko mana yanjye. Wamaye kuri labelo. Wamaye kuri labelo. Mana yanjye. Ahubwo Kado. Tugende. Ah, kunyirigita. None Ni sawa. umeze neza, ndabona usa neza, usiko dushyashya. Nari mukumbuye. Nawe none Baby. Nyine mfite ikiraka, urukumva mbona nje nagikoze kujyana kwicira gahunda kandi urabizi. Baby, nyine mfite ikibazo. Ikintu? Manzi umbwire kuri bukerere. Asubize se ko byose twabiraye kubisangira, ikintu tutasangira urabizi ni urupfu pe. Ibyo ntabwo nabikubeshya, ntabwo nakubeshya ko tuzasangira ubu ni gupfaho ni njyenyine ntawe wenyine. Ko nugenda mbere ntabwo nzazana umugore, si byose. Ariko nyine baby, nyine ejo bundi nagiye kwa muganga. Oya. Nyine ikigo cyagiye nari nzi ko ndi mu kibazo. Nagiye ku bitaro. Nyine usanga Se baby, ko ndi kumva inshingano zibaye nyinshi kandi nyine nyine urumva basanze ngize Basanze iki kandi se? Kandi nawe ikibazo nawe rero ntabwo urangiza. Mfite ubwoba pe. Mbese ufite ubwoba bw'iki? Kurwara ntabwo ari ikibazo, sibyo? Kandi kujya kwa muganga bagasanga urarwaye nta kibazo. Nyine ndakubwira uratuvugaho uratubihakana. Ese wabimbwiye bimbwire ariko kubiza hari ikintu naguhakanira. Baby, uri sure? Bishoboka ko kujya kwa muganga ukagerayo bakagupima ubu bagasanga urarwaye bakakuvura. Ngo kandi nanjye niba ari ikibazo cy'amafaranga ntaribi bakagukurikira bakamita nkohereza amafaranga ujye kwishyura ubone imiti. Baby, ntabwo ari ibyo ngibyo. Si ibihe kandi ugende se utambwiye manze ujye gukora ikintu Oya, akakura. oya. Aho mbwira. Nyine nawe urabibona ibyo twakoze. Ndatwite. Ndatwite. Muganga yaramubajije arabikubwira ngo uratwite cyangwa ni kuri ubu ukuntu uri kubitekereza mu mutwe ukavuga gutekereza ko utwite? Baby, ntabwo ari ukubitekereza pe, ndatwite. Ntiyaguha ikibazo, uratwite nose ni iyanjye cyangwa hari undi muntu witwitiye? Baby, nyitwitiye ndewe ndi kwizera undi muntu turyamana atari wowe. Se kandi wowe ubundi igihe twabikoreye cyose ko utari waratwise iranshi rimwe niyo utwise noneho kandi? None si igihe ko kizi igihe cyacyo, wenda cyagihe igihe twahuraga ntabwo nabaga ndi mu gihe cyo gusama. Ese kiriya gihe wari ubizi kuri mu gihe cyo gusama? Ntabwo nari nzi. Twahuye se hashize iminsi mvuye mu mihango. Rero bimeze ikibazo ndi kumva tutari kucyumvikanaho neza pe. Ndamutekereza kuzura amaso ngo Imana ikangurura ikanyabadagariyonca iyo ndimo gusengesha kandi irondera arunguruka si umuhanda rwose ko ari umwirare. Showe, ahubwo njye nakubwiye ngo iyo tugiriye ku Kabarore. Kukabarore naho ni ku gasozi, kukabarore iyo warasa ukuntu bigenda Ako si ku bose Kabarore. Barakwanika bakakwanuka. Ku Kadomo, njye nizere ko umugabo wa mbere uraza ari uwanjye. Kandi wumva nawe naza gushaka Mara wamufata. yanjye. Iki ese ubwo uri gushamo umujyi? Umbabarire. Watuza ukaba nk'umukobwa nyine, buri kintu bankunda ngo nuko ntuje ngo ndagakuba gatuje ngo washana mu mago. Akadomo. Maze Hari wabyisize. Noneho hari ibigabo ukumva biza bikavuga ati ngo none ngo turarana ijoro ryose nkabica amafaranga nkabona. Mbese nk'ubu ngubu ko iwanyu bari Abadivantisite, ubundi wowe uvuye mu muryango ngute? Sha, njyewe nabonye nyine nta bundi buzima. Njye navuga ati nose gato kubizi ko two tuvukana kandi twabaye imfura. Icyo nkundira, ukumva, icyo nkundira kugira ababyeyi bari free, ntacyo zo gutwara, ujya mu bintu byose ushaka. Uzi ko mama yigeze kumamagara avuga ati mwohereza 500? Mama, karibu kiriya. Niko ruba. Gusa gitifu Kadomo. yabaye iki? Uzi nawe wari ugiye kuri gitifu, gitifu ubundi baravanga intama yamukandagiye. Ah, giti wabaye iki ase wawe? Nta kibazo cyo mu mutwe mufite Oh. noneho? Giti. Ese we muri aho? Ayo tuzi ukuntu Se ngukunda. kangwa wangurube we. Ako, Ruba. Tugera ivu. Uri mubi, uri mubi, uri mubi, urusha na Satani waka nuza ninde Hayiti. Zibaho. Nari naza kurara iwawe, ni naguze Kadomo. amafaranga y'inzu. Kadomo, wasaze nawe mwese rya Yesu hose, ninde muntu wabaroze? Mbonye ubwira. Kabwirwa ngo mbere w'inyegero Si wawe. Gitifu koko. Ese Ngorano. Milano, Milano. Ese gitifu ku rugo ariko wavubaye? Ese Orano, orano. Ayiti. Orano. Oh my God. Giti, giti, giti. Nagikibona. Orano. Ndabakubita, ndabakubita nta bicucu, ibintu by'ibigabo birihandagaza bikambara uko nguko. Igihe umugabo se ninde unukingaho? Ese ruba aho nyoka ari, aho nyoka ari, vaniye ubwo bunuze imbere ubwo. Ntabwo umugabo ninde uri kuvuga se? Nawe mukuru. Ntabwo nitwa Rubanda. Ariko iyo nyana nitwa y'imbwa. Kariya. Wa mbwa, wagenda iyo wari ukomeje. Yakuyemo kandi. Vuga uko. Toka wa mbwa we. Ndakuyizi. Reka manze nkubwire, gutwita ntabwo ari ikibazo, ahubwo ikibazo ni ugutwita inda utateganyirije. Mbese ubwo ngubwo biragenda bite? None ushaka kugira tubikore dute? Ngira umugore wawe. Eh. Ese baby, suzi ko ngukunda? Oya, nanjye ndagukunda, urabizi, ariko icyo kintu cyo kugira umugore wagitekerejeho neza pe, kuko ngewe ukikimbwira mise numva umusonga ukubitiye mu kabuno, urazamuka mu mutwe ngo pa kita kingashura. Ubu nta nubwo ndi gutekereza neza, ni ukuri pe. Ahubwo bugiye mu rugo iwanyu, sibyo? Ugende uba uritegura, ndahita nkuhamagara nkubwire ukuntu turabikora. Ariko ikintu cyo kukugira umugore cyo ugitekerezeho neza pe, ntabwo. Nose baby, none kuba turi bugenze dute ko mu rugo bimenye ntabakira? Nako batarabimenya aka kanya, inda ni y'amezi 9, kandi amezi 9 ni menshi pe. Ntabwo izajya kugaragara tutarabona igisubizo, kandi ntabwo ari ngombwa igaragare. Hari n'ukundi kuntu ushobora kubikora inda ntigaragare. Tukabikora gute? Nyine nabajije nuza uriya Hakiza, ambwira ati inda hari umuntu azi nyine ubikora akayisupurima. Supurima si uri kubyumva? Guhanagura nyine no gukuraho ikintu, akayikuraho nyine, ubwo nayo ikavaho n'ibindi yako umuntu atabyaye. None ubwo ukumva kubona ushaka kunshaka? Ndagushaka, ndagushaka, njyewe ndi umugabo. Nyine ushaka kunshaka, nyine ushaka kuza tubane. Leta Zunze Ubumwe z'Amerika zirakomeye. Muteka, muteka. Beza bitemwa. Muraho, muraho. Komera, komera. Eh. Amakuru kese? Garuka hano umbwire, garuka. Mubonye nari nkushakaga rero. Yagenze gute? Umudugudu wawe wagira ngo imbwa zawurwaniyemo, bya bisazi bya kera byagarutse. Sazi mudugudu bawe imbwa zayirwaniyemo? Ukuntu byagenze, umva nkusobanurire. Eh. Umuntu bita Rubanda n'Akadomoro. Abana batuye hano haraguru se? Baracyari abana se? Byagenze gute se? Dore Rubanda yambaye akajipo kagera mu kibuno, Kadomoro yambaye akajipo kagera mu kibuno, utunuza nazi ngo tugabarukiye nimba ari amabere simbizi, bigarukiye aha ngaha, basaze. Ariko se baraho biraciyeho bo babyongeye kandi, ariko se barahunze abagenze gute? Uzi ko ari ubwa Uyu mbere. mudugudu ko bawugize icyashe neza neza burundu. Barabikoraga. N'ejo bundi bavuye muri gereza. Ubwo nyine nzi uko nzanye inkuru ishyushye yo kwiruka. None n'ubundi banabyongeye, baragana heza. Dore bari haruguru ku gasantere ngo barimo gutega, ndahaciye barankurura ngo ninze ngure, ndibaza ndagura iki? Ariko bari abahungu, hari ahantu babikomora, kuko nyirakuru na nyirakuruza na nyina wa nyina wabo, nyirasenge wa se, bari abapfumu. Karabaye. Karabaye. Aho Karabaye. ngaho babikomora, hari ahandi se? Ngo bazanye umushinga ngo mushyashya muri karitsiye, ngo uzajya ngo wo kugira ngo bakagihena uku nguku, ngo bangiza ngo no kubivuganya byanteye isoni. Ibi ndabigenza gute n'uwo mukabyarwe koko? Umutekano rero, ibi bintu nutabica mu mudugudu, None se aho ndakurahiye aba bana barimo kubyiruka, barabyiruka bose babikora. Jya kunyereka ahantu bari. Dore none mu gasantere. Noneho ntabwo bari bungire. None ko bari banyishe se, uragira ngo dusubire nabo bankubite? Tunyure ahangaha, niho hafi, cyangwa tucanga. Nese tujyane? Ntese mva kandira. Bareka nkakurangira se, nye nkikomereza. Undangira si kubera iki? Wowe tugende, hari uriya bari abahungu bagira n'utunyanga twinshi, ushobora kuhatambukaho guco mu kanya akaba ari yinuje nk'imikenganya. Njyewe Akaba ari navuye benda yinuje. kunkubita. Nahagera ngasanga nta n'ikimenyetso gihari na kimwe. Okay, duce he? Ya hafi ni ya he? Duce aha ngaha. Tugiye kumanuka hano guca, turazamuka munsi yabo, oya, tunyure hano, turabyuka munsi yabo guca. Oya, reka tunyure aha ngaha, hariya ruguru hari umuntu mfitiye amafaranga nashaka ko anyishyuza. Ariko si mwagitifu nawe uburiganya bwawe ko nk'uyu mudugudu na nawe bari kukumbwira kandi. Mbese ngo tuvuye kuri ba rubanda. Ukoze hasi unyibutse ibuye, ibintu byo kwambura kwawe bimeze bite? Weho unywa inzoga ukagenda utishyuye, urya ibiryo ukagenda utishyuye, umuntu w'umugabo arajya agenda atishyuye? Ariko baravuga ngo umuntu ngo nta mugabo utagira ideni. Nimba njye mfite ideni nkaba nyemera nkaho umuyobozi wandwanya. Afazari igira ideni, kuvuga uti naguze umurima ahantu runaka, nguza, wenda ukamwambura nyuma. None amarindazi, umuntu w'umugabo ko Byose si byitwa ideni. Umusururu, ibyo byo kwambura ko. Okay, ntacyo, njyewe. Oya, wisubire tugende, ariko kirakurikiraho icyawe, tuzamuke hano. Twaciye hasi. Aho? Reka ducanga. Canga. Njye namusatura ntabwo yamenyera. Niba niyo mpamvu urashaka abasegiti bo kundinda nk'irangi n'imbwa inyicagapo. Ngari mbwira n'imbwa iza ntabwo izi gahunda z'umuntu itangire ngo rubanda. Mana yanjye, ngira arya ntubaza muri sikari. Arya akwimenyeye ko ruri mu guhura nanjye katankubise. We njyewe yambara mbonye mbese wahishe izo mwembe kazazihishe. Mugoroba turahura tugasome kabisa. Oh my God. Kandi ndakuvugisha. Oh my God. Rubanda. Oya, wari gagiye ngiyo. Oh my God. Oh my God. Oh, it's amazing. Oh my God. Allo, twamaze ba. Allo. Karame. Karame. Oh. Karame cyo. None se ko twe twarakubuze, waragiye? Nsigaye mfite akazi yo ruguru. Ah, let's go. Amaze sawa wowe. Reka twite mu mukiriya, ariko tumwite. Mfite commande. Oh. Hanyuma se, Rata. ejo narageze hano usanga mudahari. Ejo se? Ah, ejo twakoreye amafaranga menshi. Tuza tujya kuryama. Bari mwaruhutse. None se cyagihe byagenze gute? Ari sawa. Ubonye ko, oh my God. Ah. Noneho ryaje ryabaye rinini. None se sinjye turi bujyane, rata? Oya, turampenda wese turajyana. Shu, wari umwanya wari ugereranya. Ahubwo se Kadomo. Ntabwo ugihenda se? Ntabwo Jewe. cya commande ku mugoroba. Si wa mbwa akazi wari kujya kujya nshimisha. Ndakwiyamye. Muhumure, amafaranga ndayafite. Hajya. Twana twarameze. Turahari. Ese we mana. N'abagabo bagufuza ukuntu muri beza. Hari. Muri beza, mana yanjye. Si twakwigendera se? Kanyarenge. Kanyarenge. Oh, Kanyarenge. Ndacyavugana na Kadomora. Ubu ngo tubazwa iki? Ariko iyi mbwa akazi iri kunshinya. Ariko Bumwihoreye. Oya, nubwo Kanyarenge. Uretse ariko wanshinze urukunja rw'iki? Oh. Ibiki? Vuga vuba ariko ncanku. Ese we. Ushaka iki? Kanyarenge. Kanyarenge. Ntabwo ndi gukora uyu munsi. Kanyarenge. Ndaje. Ese Kanyarenge. Kanyarenge. Ariko rero ugira uborose mu kanwa kawe kumva umwuka mubi wajya hapfiriyemo imbeba. Atangiye no Ntabwo uri kunyitaho. Yari kuntu. Wajya numva ukiriye mu kanwa hapfiriyemo imbeba. Yari kuntu. Nari. Abanje ntavugana n'abantu baba. Kanyarenge. Kumana. Oh. Ah, Ese Ruba. Kame. Ndikwita rero. Kandi uzi ko ntabwo ntindaga hatagira abantu bambona aha ngaha. Oya, wowe komeza kumfata. Ukomeza kumfata. Kirenge aho. Bakomeza kumfata. Si wowe nta nubwo mfitiye. Ushaka kuneza abantu se? Ye ni uburongo ugenda. Ibi bintu njye ntabwo ari gahunda yanjye, ntabwo cyagira ngo abantu babimenye. Mfite nka 500. Niyo nsago yareka. 500 nayo gukoraho. Si gukoraho gusa ukumva kiro kibirayi cyose. Genda wa mbwa we. 500 wowe watanga ubuzima bwawe bakagupayaguza. Ibyo bintu numva byakunda. 500 Kimusiga muhenda ese ubundi mbere mubarire mu mahoro. Wowe wakubwiye ngo utange ubuzima bwawe ubwangirize, wowe watanga 500 ni 15,000. Cumi na bingahe? 15. Ni ihene se ndi kugura? Sebura seti. Yatari ihene noneho wagenda. Ndi kugira izi hene. Urore. Ikintu kiryoshye Muri kitarimo se umunyu. munyemye miki. Ari we. Ubundi ibyo bintu mwagiye muri mujya muzabakiza. Ntabwo ukaryoherwa. Yarangiye hese ubundi. Kurusi. Saza. Gore muze ngo banyoko barabyaye. Toka waba utunawe. Nyoko yarabyaye uza kugura. Reba iri bani. Toka. Uragazanagaruka naho ngaho. Uragapfa urebe. Wagahuye kabiwe. Runo wajya mu kanwa hapfiriyemo ibintu bijana. Rwariyemo ingurube ma. Kurusi. Kurusi. Mpfu. Runo rudasiramuye. Epfu. None se si unkunda? Ubona nakubera umugabo. Ko ndi kumva natafite gahunda yo kuba umugabo. Ubwo nyine ntabwo nkunda. Oya, ndagukunda se. Reba ariko ikiraka. Usubize amafaranga ukuntu mwiki gihe ari iki kintu gikomeye. Ikiraka ndifashe nanga kujya kugikora kugira nze nkurebe. Ndageze unyakisha iyo nkuru yo kumbwira ngo uratwite. Igihe wakoreye bivuze ko nta mafaranga ufite yo kurera inda ntwite. Aya mafaranga yo kurera inda yawe utwite se ahubwo uzi ngo ko nayabona ariko nkayirera itazavamo umwana pe. Vuba. Yego daringi mukundwa. Erega n'ubundi urabizi uri uwanjye. Ariko man kandi nakubwiye ati urabyize neza ko ibintu byo gukora nta kibazo. Urambwira ngo nta kibazo turabikoze none ngo uratwite. None twageze ubwo sitorongera kubonana mu kanya. Ariko nyine manzi umbwira ko ndi kuyemera. Oya indaze. Ndakuyemera ndikuyemera. Do eba kandi kiba ako nyine ikibazo urakizi. Ibibazo byo byihorero anabyihorero. Niba ndiri kuyemera ntacyo bitwaye. None ubu mbaye umugabo. Ubwo kanjye gushaka akazi. None se ansubire ubwo nyine ko nta kibazo usanga ugenda mu rugo. Bye. Kandi ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Ntazi bibitse mu bibazo sha yegeraga ikibuno cy'umukobwa. Ibintu by'ikirere ntabwo mba birimo. Niyo mpamvu njye mbikubwira. Mbona byose nk'umuntu ugira umushyuha mwinshi. Ariko ntabwo bigenda nkigendera. Ntabwo ujye nabibamo. Ibyo bintu byashoboka. Abantu bazima. Abantu byashoboka. Do. Abantu bazima. Ewasha. Ntunshingaho. Tekereza nyine kubwira umuyobozi ngo nagushime. Yete uragarutse. Uragarutse. Garuka. Mare yacu kubari. Muhagarara. Amahoro. Ndababaza mwasaze cyangwa. Kajungu, sori mutekano. Umpa amahoro. Tutavugana nabi. Yewe niwe ntunshingaho. Ariko uyu mudugudu muya. Ndakwiyamye. Hagarara hano. Uyu mudugudu bawuhanzemo umusazi, wishemo umurozi byagenze gute? Mwabana kano kanya mupfuye muraboze. Rindira bajya. Mu kanya ntabwo mvuye hano mushaka kunkubita. Ibintu by'ibigabo biritora bikambara amajipo ya bashiki babo agera mu kabuno bikaza ku muhanda ngo bije gutega. Garuka hano babisubiremo. Kora amashu. Tekereza. Nyagushishisha umunwa we uri ariko ngo mene telefone yawe. Tekereza. Umunwa we. Maze ukambwira ngo aba bantu baba muri karitsiye urubyiruko rurimo gukuriramo. Tekereza no. Ndavuze ngo zibe telefone vuba. Rubanda. Uretse gatoya. Nawe kadomoro muturaruriye abana. Mwese amavi yanyu nyabone hasi. Yange. Amavi yanyu nyabone hasi. Amavi yanyu. Kando. Kajungu. Ibyo mvuga wabyumvise? Ibyo mvuga wabyumvise? Ahubwo mwakubashye umuyobozi. Hasi vuba. Amafi yanyu ari hasi. Vuba vuba. Ubundi kutabakubita ni uguhomba. Umudayimoni wabateye aturutse. Ntumpamagare. Njyewe ntabwo ndi umuguzi. Ndakubaza, umudayimoni wabateye aturutse. Muri aturutse. ndaya cyangwa muri iki? Sindi umuguzi w'abatinganyi mwabicucu. Bazo intege zane bagize ngo karibu kiriya ngo dore ngo turafite mwabicucu. Ibintu by'ibitaka kujya muvugoroza umuntu mu kazi ke. Mukamwamagara mu kazi ke. Ubu nyine watangije business tu. Bayita nguki? Iyi business bayita nguki? Ntunshingeho. Jean, vuba ubona hano. Hari ari kubwira. Musa amavenya muri hano. Akubundi banyoko barabizi bibiri. Tuza gatoya. Cyangwa umureka umubwira marekera. Marekera barakudoha. Ariko ngondera abantu baturage. Aho mutaje mufasha bano bantu. Mumbwire ibintu byako byageze. Kazamo. Kazamo. Hagarara aho ngaho. Ako dore ni ikintu gishobora kuba cyane bimujyanyemo. Kadomo yarasanga ari umwana mwiza. Kadomo yaramwisa. Watuza nkavuga. Uhereye umunsi wa none. Uranyumva neza. Mu mudugudu no mwisibo nyoboye. Ari wowe ari Kadomo rugiye. Mbaciye muri uyu mudugudu. Ako nawe rero reka nkubwire nyine tubigwende tuganire nk'abantu b'abagabo. Ntabyo twumvika. Aho Kajungu wamubari. Kajungu. Narivaga muri business zawe. Wari wasanga nakoze ibintu bimeze nk'amashano nk'ibi. Aya mashano. Ibi bintu mwakoze mu mudugudu ni birenze kamere. Sha Kajungu, jyana imbere y'Imana. Sha ntabwo wandemye nimba ngomba gutanga icyanjye. Nzagitanga nivuye inyuma ntabwo uzamagarika.